Turiko wagatanda tutariki cumi n'enye z'ukwezi kwa cyenda umwaka bibiri na makumyabiri na kane twa twinjiye muri studio za radiyo y'umweru rwose tuza gushimira no kumenyesha abakunzi ba radiyo y'umweru rwose ko iri joro ryashize twaraye twujuje umuryango wa radiyo y'umwe wari wigize abanyamuryango ibihumbi mirongo itanu agaciro gakomeye cyane rwose nta kuntu radiyo y'umwe itashimira abo bose bagiye babigiramo uruhare bahitamo kuba abamembers cyangwa abanyamuryango ba radiyo y'ubumwe bakadasohoka aho batasibye kuba rwose baduherekeza mu rugendo radiyo y'ubumwe yagiye inyuramo nk'uko mubizi murabyibuka rwose mu myaka itatu maze kuri radiyo y'ubumwe nyuma yaho nyakwigendera Esperance Mukashima yari amaze kwitaba Imana radio live na taking over dufite dufite abasubscribers makumyabiri na birindwi bivuga ko mu myaka ishize tumaze kugira abantu makumyabiri na bitatu n'iby'agaciro kuba mwarakomeje kugirira icyizere radio y'ubumwe tukaba twarakomeje gufatanya kubaka umuryango mugari wa radio y'ubumwe. Abantu bashobora kumva bati se ibihumbi mirongo itanu ko hari byinshi cyane abantu batinya kumva radio za opposition, ahubwo hari ikintu mutazi ngira ngo tubwire abanyarwanda. Duteranyije muri social media zacu zose dufite abantu badukurikirana barenga ibihumbi magana atatu mirongo itanu, ko burya abakunzi ba radiyo y'ubumwe cyane cyane nk'abo mu Rwanda no mu karere ka Afurika, aho biba bitaborohera kumva YouTube kubera ama megabyte biba bihenze cyane, ama mega yaba bahenze cyane kugira ngo ushobore kureba ikiganiro cy'isaha ntibishoboka. Abo tubasangiza MP ama audio, ayo ma audio rero iyo tugenda tubikurikirana dusanga dufite byibuze ibihumbi magana atatu mirongo itanu by'abantu bakurikirana ama audio yacu iyo tutiranyije ama social media yacu yose, dusanga dufite abantu bagera ku mirongo itanu bakurikirana radiyo y'ubumwe. Ibi bikaba ari iby'agaciro, rero mvuga ngo aba ni abanyamuryango b'Imena ibihumbi mirongo itanu mwakomeje kugenda mushyiraho itafari kugira ngo radiyo yanyu mukunda, radiyo ya revolisiyo, iba igeze aha ngaha. Nk'uko mubizi ikaba ari radiyo itarigeze ibatenguha ibatetereza, ikaba ari radiyo rwose musanzwe muzi neza ko ari radiyo ya MRCD. MRCD ikaba igizwe na PDR Ihumure ndetse na RRM. Akaba ari iby'agaciro kuba mwarakomeje kugenda muduha rwose ibitekerezo, muduha ubufasha butandukanye. Ano mvuga ngo noneho tugeze ahakomeye cyane, aho tuvuga tuti banyarwanda nyarwandakazi urugamba turugeze kure cyane. Radiyo umwe mudatenguha nta murabizi neza, butumazanye imyaka igera kuri itatu kuri ino radiyo. Murabizi neza ko amakuru yacu nta mukungu gaba ariho, amanalize yacu murabizi neza ko uko twagiye tubivuga niko bigomba kuzaba byarangije no kuba byarasohoye. Murabona ko mu by'ukuri nkuko twababwiraga njya nkunda kubabwira nti uriya mugabo wa Kigali wiyibitseho ibiturika, ariko ikintu ataje kumenya ni uko imbunda nini, roketi nini cyane, igisasu kirimbuzi kinini cyane ni YouTube, kubera ko twamaze tugashobora kugera ku banyarwanda aho baba bari hose n'aho baba barapfurikanyijwe. Noneho tuza kugira Imana haza n'ikoranabuhanga, aho dushobora no guherekanya noneho n'ama audio ku buryo bworoshye cyane, ku buryo abari abantu mu gatsiko akontrole bakibifitemo ntibazongere kubabesha, nubwo barwana no kugira ngo barebe ko bazimya amaradiyo yacu bagira gute. Mpamvu tuba tumenya kuvuga tuti munyarwanda mukunzi wa radiyo umwe rwose, igihe kirageze ngo noneho tujye kuri etape ya kabiri, aho dufite gahunda yo kuvuga ngo tugomba kuva ku bihumbi ijana tukagera ku bihumbi mirongo itanu tukagera ku bihumbi ijana
byumvikana itatu mirongo itanu twebwe n'abo tubona bashobora kuza kuri YouTube umunsi uri kunagira ubwoba kubireba, ariko ubu noneho abo ni abakoze subscribe abaza bakiriye bakikomereza. Radio umwe ifite ibihumbi bitatu mirongo itanu biyikurikirana, uko byose turabibona muri database batwereka imibare yose, dusanga aba ibihumbi mirongo itanu mubona ni aba membre d'honneur abafatanyabikorwa ba radio umwe. Buriya iyo winjiyeho ugakora subscribe, igihe cyose ukajya ukora like share ndetse ugasiga na komenteri, buryo urimo kubaka umuryango mugari wa radio ubumwe. Aho tubwira tubanyabari bona akazi rwose, muze dushyiremo intege twubake radio yacu. Turavuga ati munyarwanda rwose umukunzi wa radio, ushobora kuba umaze tuvuge wenda nk'imyaka itatu itanu wumva radio ubumwe, tubagezaho ibi byose. Gutegura amakuru biragora, abanyamakuru rimwe na rimwe batugora, ukamenya ko n'izi radiyo kuzishyira online zikeneye umutekano ukomeye cyane, kuko abakoraga ba Kigali bafite amafaranga menshi cyane, barwana no kugira ngo batuzimye, tuzime duceceke. Ayo mpamvu bavuga ngo mu by'ukuri umuntu wese umukunzi wa radiyo, radiyo irabatera rwose, irabasaba rwose iti nyamuneka mureke radiyo yacu tuyishyire ku rundi rwego, dukore fundraising ya $1 campaign yo kuzamura radiyo umwe ikava ku bihumbi mirongo itanu ikagira ku bihumbi ijana, kugira ngo dukomeze kugira mu nguni zose aho umwijima wagiye gupfukirana rubanda, ariko dushaka kujya duteraho ibitoroshi kugira ngo dukomeze gukora umurimo ukomeye cyane agatanga, ariko mukaba mubizi neza ko ibitero baba bitugabaho amanywa nijoro. Tuba dukeneye ubwirinzi bwa radiyo, ama software tuba dukoresha n'ibiki byose. Si ibyo gusa, byaba binateye isoni tububanye imyaka ingana gutya utaranagira gutya uvuga uti tuvuge wenda bonoma ya Zoom cyangwa se ya interinete, hari igihe kigira n'amakompyuta tugahindura baduteyemo za pekasisi tukajugunya, amatelefoni tukajugunya. Ibi byose ni ibintu biba bigenda bisaba ubushobozi, amamashini dukoresha n'ibiki byose kugira ngo studio zibe impact bariya banzi bukuri bataduhungabanya. Ibi byose iyo umuntu ari radiyo ubumwe itarahungabanye nta kindi kiba kibitera, ni uko hari bamwe muri mwe bagenda bitanga kugira ngo ibi byose tubigereho. Kandi mpamvu mvuga ngo tutangize uku kwezi rwose kwa kuva ku itariki cumi n'eshanu kugeza ku itariki cumi n'eshanu z'ukwa cumi, tuzaba turi muri fundraising. Reka tuyite rwose $1, $1, $1, $1, $1, ku bakunzi ba radiyo ubumwe, aho waba uri hose ufashe radiyo ubumwe, kuko dufite gahunda ndende zo kugira ngo twagure ibikorwa bya radiyo ubumwe, kugira ngo noneho turusheho kugenda dukubitira ikinyoma ahakubuye, dukubitira ikinyoma ahakoropye. Ndibuze gusaba muri studio babashyiriyeho yaba telefoni bashaka kumbaza uburyo bafasha radiyo ubumwe, ndetse nzabwira no muri studio barebe uburyo twashyiraho ubundi buryo bw'aba PayPal na PayPal kuri radiyo umwe, mushobora kubikoresha mushaka gutera inkunga mu banyarwanda bacuti ba radiyo umwe. Rwose iki ni igihe, iki ni cyo gihe ko mufasha radiyo yanyu kugira ngo idahungabana, kubera yuko umwanzi arimo kuyigira amajanja, kandi tuba tubireba ko barwana no kugira ngo barebe uburyo radiyo yacu bayicikisha. Ariko ibi byose tukaba tubizi neza ko tubafite, kuba batarabigezeho nk'uko bamwe muri mwebwe mwitanga, kuko mvuga ngo iki ni igihe cyo kwitanga noneho kugira ngo dukomeze gukora ibirushijeho, kubera yuko bigaragara ko ibyo twakoze byatanze umuganda ukomeye cyane, kandi ikibigaragaza nta kindi ni uko mw'imyaka itatu tumanye kuri radiyo umwe, nanjye Francois Mutuyimungu n'abatekinisi ku banga bw'ibyuma tuba turi kumwe n'abanyamakuru tuba dufite muri Afurika, abo bose tuba tugenda tuguma kubashakira ubushobozi, cyane cyane ko buriya no kugira ku makuru y'urugamba cyangwa yose hari igihe ibyo byose murabizi ko bigenda bidufata bidusaba ubushobozi. Ngaho rero bakunzi ba radiyo umwe rwose, mufite mutima wo kwitanga kandi wo kugumya kubaka umuryango wanyu wa radiyo umwe, umuryango mugari, iki ni cyo gihe dushaka gufata ukwezi kuva ku cyumweru tariki cumi n'eshanu kuzagera ku itariki cumi n'eshanu z'ukwezi kwa cumi, aho tuzaba turi muri fundraising twise ngo $1 radiyo umwe campaign, $1 radiyo umwe campaign, $1 radiyo umwe campaign, akaba ari mu rwego kugira ngo tugumye kusorudiza cyangwa tugumye gukomeza no kubaka radiyo ubumwe, hatazagira ikiyi
kungubanya ndetse no kugumya kuvugurura no kugira ngo turebe ko rwose noneho twakora akazi mu buryo busesuye, cyane cyane ko iyo mvuze ngo bamwe muri mwe bakeya mu byo bagiye bakora, mu bikorwa bagiye bakora, natwe tuba twitanga birumvikana, kuko ibi byose tuba tubikora tubifatanya n'akazi, tubifatanya n'amakarito, tubifatanya n'andi maresponsabiliti atandukanye, ariko mu mugambi wo kuvuga ngo turimo kurwanira gakondo, mu mugambi wo kuvuga ngo turimo turashaka ko umuturarwanda yakwishyira akizana, turimo turashaka ko umutungo w'umuturage waba ndakorwaho, turimo turashaka ko ubutaka gakondo twasigiwe n'abasekuru bacu nta wakagombye kubukoraho, nk'uko mubizi ko mwene Rutagambwa we ashaka kuzabugabiza abanyamahanga, nk'uko yababwiye ati ntibizabatangaze ko hari igihe muzasanga ibi byose byarangiye. Abanyekako rero urugamba turimo n'andi maradiyo atandukanye, ari urugamba ruba rusaba ingufu zanyu kugira ngo ibi byose tudashoboye kubigeraho. Ngaho rero rwose mukore mu gipfunsi, ubundi mufashe radiyo yanyu muyigeze ku yindi ntera, kandi mu by'ukuri mbivanye ku mutima, tubivanye ku mutima mu buyobozi bwa radiyo ubumwe. Turabashimiye uwo ari we wese waba waragize uruhare mu gufasha radiyo ubumwe. Burya niyo ukoze subscribe cyangwa share and like, burya ni umusanzu uba utanze. Ariko kaba twavuga ngo nyamuneka, niba ujya ufata umwanya ukavuga uti ngiye ngiye kumva radiyo umwe, ifata n'umwanya uvuga uti ese buriya Francois yishyura interinete gute, ese buriya Francois yishyura zoom gute, ese buriya software muri studio protection zabyo bimeze gute, ese radiyo kuri YouTube buriya kuyihostinga kugira ngo igire ubwirinzi abasirikare bakomeye kugeza ubwo n'abagabo ba Kigali badashobora kuyijegeza bigenda gute? Muri gukora ama website menshi cyane bagenda bataka bagira gute? Iyo ufite ubwirinzi butahagije bagenda babasabota n'ibice byose, ariko ibi byose kuko menye ko radiyo umwe yabagize, mukaba rwose mubona ko radiyo ubumwe ari ubukombe. Uyu munsi banone igize abanyamuryango 50,000, ariko n'abayisura buri munsi bihitira bakurikirana ibiganiro ariko batarasinye nk'abanyamuryango, tukaba tubarirwa mu 650,000. Ibi byose rero mbabwira ngo buriya intwaro ya mbere ikomeye ni YouTube. Uwababeshye ngo YouTube ntacyo zimaze, mumenye ko ari roketi ikomeye cyane, yakubitiye umwanzi ahakomeye, aho ukuri kwatsinze ikinyoma, cya kinyoma cyari cyarasagambye kigasugira, ariko mukamuna aho tukigejeje. Banyarwandakazi rero reka dukomeze noneho tubereke ko ibintu bikomeye cyane, bikomeye cyane rwose. Noneho ibintu mu buryo butunguranye, umuntu bita umuvugizi wa guverinoma wungirije, uwo bita Mukuralinda, ati ibiganiro bya rubanda bigaragara ko bashaka kudutura mu mutego ngo tuganire na FDLR. Ibi byose nari babwiye nti ibi Kagame yivugisha na FPR iwe ngo ntibazaganira na FPR na FDLR, ngo n'abo bana babo ngo bafite ingengabitekerezo ya jenoside ngo babyumvise mu masharika. Narababwiye nti ibi byose ko bagumya kugenda banangira, hari igihe n'ibyo n'iyo mishyikirano muzaba mudashobora kuyibona. Abwira kuba Habyarimana yemeye imishyikirano ntabwo ari uko yabatinyaga cyane, nkeka ko ari uko yashyize mu nyurabwenge akareba ikiruta ikindi cyazanira Abanyarwanda amahoro. Kabandi bo ngo ntibazanegose. Abakurikiranye radiyo umwe mu cyumweru gishize niho nabwiraga nti babyemera batabyemera aho irimo kwerekeza bazasaba Kagame kuganira na FDLR. Erega twarabibabwiye kuri radiyo umwe ko umuti w'ikibazo mu karere k'ibiyaga bigari ushingiye mu Rwanda. Ni ukuvuga ngo bya biganiro byarimo bibera i Burundi niba mubyibuka, ubundi bwagomba kuvugana na dutabara Kongo ikavugana na M23, Uganda ikavugana na ADF, u Rwanda rukavugana na FDLR, ibibazo bikarangira. Ibi byose rero byaje kuvamo izo ntambara zizunguruka. None ikiragi kiti mbibuga mbivu bibuba cya kiragi cya Kigali ngo ni Mukuralinda, kiti ibiganiro bya hariya i Rwanda ni ukudutura mu mutego. Abo twaganiriye mu kiganiro gishize ejo bundi nababwiye nti narangije gukurura amakuru y'i Rwanda ko babwiye Kigali ko itaravanamo ingabo hariya muri Congo, ibya FDLR batagomba kubyitwaza ko ari pretext
ayo nari nyafite ayo nyamabwira ngo radio umwe tuba dukurikirana akantu ku kantu na bya bandi bavugiye inyuma bicaye aho wikoro baba bicaye abaminisitiri bari batatu baganira ibyo tuba turi inyuma y'amarido hari inyuma y'igikuta turimo twumviriza ibyo nicyo kintu bataje kumenya ko amakuru buriya iyo nyamabwira ngo ku rugamba ikintu cya mbere ni amakuru abo banyakunzi ba radio umwe rwose murabizi ko mu minsi itatu ishize nababwiye nti i Rwanda babwiye Kigali ko ibyo yigira byose FDLR atari cyo kibazo nive muri Congo baganira bya FDLR ako ikigaragara cyo ukabona ko no mu kwenda yashatse kugira ngo akore deviation donc barabasaba ngo muve muri Congo kugira ngo tuvuge ku cya FDLR bwo tubiganiraho ngo ni imitego yagiye kudutiga tuzaganira na FDLR ntawe muzayihungira kuko n'abanyarwanda bya 450 by'abanyarwanda biri muri Congo abana barimo hafi ya bose niyo FDLR barimo kuvuga bafite imyaka iri munsi yo FPR ifite abenshi bavutse nyuma y'imyanya 94 kuvuga ngo rero ngo ntabwo nzavugana nabo ngo kubera ko ari abana b'abajenosideri harya ziriya nyenzi ko zateye mu bweyeye zigatera mu bugizi zigatera hehe bari abangurumbe bande bose bamwe bagafatwa bakanafungwa byabujije se abana babo gutera kandi bakabigeraho ibyo ntabwo ujya numva kuki ziriya nkotanyi zumva ko ibyabakundiye abandi bitabakundira kuki ziriya nkotanyi zumva ko ibyababereye abandi bitababera kuki ziriya nkotanyi zumva ko ababumvishije akaga bari barimo uyu munsi abana nabo bari mu mashyamba bizitababera kandi ibi byose igishimishije cyane ni uko Paul Kagame aho yita ngo abajenosideri naho nakira abatutsi bamuhunze turere birirwa aba yica ngo agiye gutwara n'ibya Rwigara noneho ngo n'ibibanza byose byari bisigaye ngo agiye kubitwara Kagame ubona ari mu kibazo cy'abakono ari mu kibazo cy'abantu bita abanyiginya arimo yabagerereje buri munsi ni muzabimo natwaye ibintu byo kwa Rwigara dore bari abanyakibuye n'ababireba neza buriya n'umuntu bitabaye ingana muri dosiye we mu gupfa kwiwe no kumwera imina harimo ibibazo by'abanyiginya na rega ibi umugabo ubona ko ibintu harimo ibintu binukamo n'iyi dosiye y'abakono niko bimeze ibintu twagiye dukurikirana cyane ukabona ko noneho batangiye kuvuga ibintu birimo biragenda biza kandi kiba gishimishije ni uko kuri radimwe tuba twabibabwiye ntibyabere rubanda babibabwiye byose abanyarwanda bashyira ubwenge ku gihe ibyo byose tuba tubizi ntabyo tutavugira hano bitewe n'uko igihe kiba kitaragera ariko tujya tubabwira niyo mpamvu njya nkunda kubwira kariya gatsiko nti byo kuganira na FDLR ibyo byo bizaba Kagame ariho cyangwa atariho abanyarwanda bazaganira kuko ikibazo cy'umutekano muke mu karere kizakemurirwa i Kigali ku gashoza ntambara yicaye i Kigali kandi igihe cyo kugenda kirimo kiramwegereza ibi ko ngaho akaba ari ikintu gikomeye rero mukuru wenda tuzaniye ariko hari amakuru arenze ayo ngayo we nashobora guhita mvugaho uyu mwanya ibindi byahavugiwe ariko ibi byose reka tubibikire igihe cyabyo igihe kizagenda kigera iyo nawe kabikomeje kugenda binakomera cyane aho turiho no ku rugamba na none ko rwose zabwira mana ibintu bikomeye RDF 23 n'abakubitwa cyane za aho bita za kirumba bintu kirumba ibintu bimeze nabi cyane biswe bibi RDF 23 barimo barakubitwa n'undi bazara abantu bo muri RDF barimo baraziriki bari aba officers bawe ziranga baratekereza iki urashobora kohereza abantu ngo bajye kurwana za rubero na mazito arayifata na rukirushuye arayifata bagiye kubakatinga off urabona ko FARDC na wazalendo na SADC batangiye ama operation barangije guhabwa fever yo gukoresha imbunda zose bafite already wazalendo barimo baragenda babakatinga off iyi nivo biriho mu cyumweru kimwe cyangwa bibiri abari abantu birukanse bajya za rubero bari abazabakatinga off bazabaturagura bazagenda baturagura biri suno ubona ko strategi zo kugenda babatakira muri ziriya axe eshatu z'imirwano zose ni strategi barimo kugenda bafata kugeza ubwo atana bazageraho iriya mitwe ziriya axe zose za RDF 23 zizaba nta n'imwe yatabara indi rero mara gufunga gicanga masisi bizagenda gute cyane cyane ko tubona ko ntari hafi ya kibanza barimo kuba abari za Kanyonga gusubira inyuma werekeza za Rubero bazabona ibibazo ibi ni byo tubabwira ko intambara bije mu kiganiro bakoresha ngo ni ikibuga kiracuramye aho ntabwo bumva ibyo ndimo kuvuga ariko turebye ibikoresho Kongo igiye gukoresha na za Sadeke n'iki nubwo Kagame bavuga ngo arwana nk'uwiyahura ariko turabizi uretse gutwara abana ba rubanda ntabwo nyine ko afite cyo muroye hariya yabikora abana barimo barashira hariya kandi nta kiraba kimwe turi mu operasiyo y'amategurwa ko biri nuko bimeze
nivo bifite baza rendo barangije kubona ama training ibikoresho byose Sadek irimo iraza abarundi mo barakubita batababarira wa mugabo wavuga ngo uraribwa aribwa intambara abarundi bayimuriye muri Congo bituma turabira tukabona ko mu by'ukuri uretse kuba Kagame yagiye kumasha abana ba rubanda ariko intambara zirimo zirakomeye cyane ku buryo bitime biriho ama operation yose aragenda neza mu cyumweru kimwe cyangwa bibiri ibintu bikomeye byanze bikunze abari Masisi bazaba bamaze gutandukana n'abari Rucuro abari Rucuro bazaba bamaze gutandukana n'abari za Rubero barimo bakubitirwa mu nguni buri muntu wese agomba kwirwanaho ntaravyuma nta biki byose bituma turabireba byose ku buryo intambara yo yerekeza abanyamakazi turayikurikirana ibyo tuba tutababwira amakuru tutababwira plan tutababwira ibiba bikomeza byose tutababwira ariko ibi byose twabwiye baragabo ba Kigali mbabwira nti niyo mpamvu nkunda kubabwira nti banyarwanda banyarwandakazi nyuma y'ibi byose Paul Kagame na FPR yiwe dufitanye urubanza nyuma y'ibi byose bari abadepite bari abasenateri bari abaminisitiri bose bari mu myanya ifata ibyemezo dufitanye urubanza ko ibi byose intambara nayo babwiyeho nabwiye Kagame nti ukana kabarebe nkugire inama utazaseba ariko icyo agiye gukora ahubwo agiye no kwicisha abanyarwanda agiye no gusinya igihugu cyacu karabwiye Faci yakubwira ati wigize umufezero da gere ariko waribe cyo utamenye gusekana Faci te yamubwiye aho Faci yamwise ngo nyankarakata ubwo Kagame yari amaze gushinga iriya AFC ya nanga bikwereka ko mu by'ukuri muruta Paul Kagame na DF yiwe deal byararangiye biru zabo zaguye mu mazi biru zabo zaguye mu mazi isupu yabo yaguyemo inshishi ibi twarabibabwiye bagasuzugura ngo komanda wa France kuri radiyo ubumwe reka mbanze mbabwire ku rugamba ikintu cya mbere ni amakuru nta kindi Congo Congo yanaburiye ko bigitangira bakiri za cyanzu na runyonyi nabwiye ni Congo imubona imwarwana defensive ibayinga time kugira ngo iby'ikomanda cyangwa n'abantu barimo guturininga bari barangiza ibyo babigezeho none ya bazendo baravutse bazendo bavuyemo bashubaza negana barambo nubirwa barimo gukosora bari abahungu ba Kigali babandi bajya bita ibitangaza ngo FPR ngo zikurwana bazarendo bararirwa batora gura bakosora kubera iki baragwanira gakondo yabo naho ndararwana no kugera ubaya gucukura ibi byose ariko bikazagira ingaruka zikomeye cyane abanyarwanda tugiye kwinjira mu bihe bikomeye cyane kandi ibi byose basirikare yabona kubivuga ngo ba generali twagize ibyago igihugu kigira generali b'abakabade ba generali Kenyege ba Kanu Kenyege ba Meja Kenyege badashobora gukadiriya ngo bamenye ko umuntu mwene Rutagamba agiye kubatwara mu ntambara amakuru yasohotse ubwo twari mu nama ntego y'ikiganiro i Kinshasa Ministre d'Etat Bubiligi i Kinshasa yakiriwe na Judith Sumirwa Turuka Premier Ministre wa Congo amagambo uyu André Frahot yavugiye i Kinshasa yavuze ngo harageze ko u Rwanda rugiye gufatirwa ibihano ngo kandi harageze ko bagiye kuactiva urukiko mpuzamahanga ukazatangira noneho gusura manda zo gufata bari abantu mu gatsiko ka Paul Kagame ibi bintu ubona ko bose banyije kubona ko game is over kandi nakunze kubivugira FPR na Kagame bafite byinshi byo gutanga bagatanze inda ya bukuru bakaganira n'abanyarwanda kuko ngo abafazi de Geri ngo bazi kurwana ku gikorwa icyo ari cyo cyose ngo bazafata Congo bazaheza abanyarwanda hanze ariko byose namubwira ngo awuze ro cyo atubikiye wiringiye ibiturika Faci agushyiraho ikintu akumura mu ntambara ya guerre diplomatique guerre economique et guerre médiatique agutsindirayo none agiye kugarukana ku rugamba noneho militaire mu military operation naho noneho agiye kukwereka ko intambara idafite diplomasi ugomba kuyitsinda ibyo byose twarabwiye abanyarwanda ifobagane biraho ngaho intore kaziraho ngaho ariko ibi byose njya mvuga ngo ni ikibazo cy'igihe ibi byose hari benshi bazabibazwa izo ntore zirirwa zishimagiza zirirwa ziririmba naho abantu baba bashize ariko twababwira ngo muri ibigwari mwa bajenerali mwe muri ibigwari muri bajenerali Kenyege bajenerali Howard ba meja ba Kano Howard badashobora gufata icyemezo aho umuntu umwe ku nyungu ze n'aba imperialiste n'udutsiko bakorana bagiye kwangiza igihugu umuntu bita Lucky Dube yarimbye ngo
ngo bisaba miliyoni y'abantu kubaka reputasiyo y'igihugu, ariko bigasaba umugabo umwe w'umuyobozi w'umusazi w'igicucu gusenya ibyubatswe n'abantu igihumbi. Sinzi niba kubona mucyumba. Kubaka reputasiyo y'igihugu, kubaka iterambere ry'igihugu bisaba abantu miliyoni, ariko kubisenya umuntu uyu umwe arabisenya. Abanyarwanda ibyo ntabwo barimo kukibona. Intambara ziraje, twarazibabwiye ngo komanda François buriya ngo abashyushye urugamba agira gute. Ibyo byose twarabiberetse, kandi uko nabahaye intambara ko twaye dizayininze niko ije. Baraka muganga kakanya hano habare kabarebe abantu habare bari mu mandazi, kuko intambara nayo barapanze ndayipangura ndayibereka uko bizagenda. Abakurikiranye radiyo y'umwe twanye kuri radiyo y'umwe ntacyo nababeshyeho. Komanda François amakuru y'urugamba nabahereye igihe mbaha ama strategi rimwe na rimwe abantu bajya mu ntambaza batari ku bundi faci kuki akora ibyo bavuze uvuga ibintu uyu munsi ariko akazabikora nyuma y'ukwezi ubona ko ari kopikore yakoze. Yarababwiraga ngo ikintu cya mbere ni amakuru naho iby'urugamba byo abavandimwe bakongomani twabafashije mwibi byose kubera yuko nta wifuza kugira umuturanyi ubabaye aho muri Kongo hari miliyoni 75 z'impunzi ubwo Kagame yari rwarata ngo hari impunzi z'abakongomani ngo b'abatutsi 180 muri Kongo bafite miliyoni 75 z'abaturage bararabunda hejuru ko mwene Rutagambwa akeneye amabuye rubaye kandi cyo yirengagiza za napfa yasiga hari ubwe n'abandi mu mbuto byagenze gute za biliyoni Kadafi byagenze gute umuntu bita Saddam Hussein byagenze gute n'abandi bacayise Taylor bakoreshejwe muri za serone byagenze gute ibi byose umubwiriza yavuze ngo byose ni ubusa ubundi umusaza nawe ati ni akamanyo k'umutsima usigirize ejo numara gupfa nta n'umwe uzaba ukigutinya vola karakeye biraba ako twavuga duti ikibazo n'abanyarwanda bakomeje kwemera ko siko tugumya kubahungita nge ndababwiye ngo twatandukanye n'ubwoba vuga ngo sica François iyo wishe umurevolisiyoneri abageze ku ntego kuko izina twararyubatse icyari kigoye ni ugutangiza urugamba rwo kurwanya ikinyoma cya FPR na Paul Kagame kandi icyo twakigezeho twagikubita yakoropa bijya binyibutsa minisitiri umwe Kigali arimo avuga ngo ngo kaineka nimba umukobwa wa Rusesabagina ngo agira imbere y'abazungu akarira ngo agaseka ngo akarira ngo n'abazungu kamufasha kurira iyo ukuri kugeze navuze kuva yarimbye ngo ikinyuma gifata esanseri kikagira ahantu kikabica kikabinegereza ukuri kwigendera na esikariye buke buke ariko iyo gutungutse cya kinyuma kikubita hasi iyo byabaye kuri FPR na RDF ya Paul Kagame umunsi twatubona ko mu by'ukuri ibintu bagenda bihinduka cyane muri diplomasi bagenda bihinduka cyane minisitiri d'etat wari minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Bubiligi André Fraho ati harageze ko komite europeyeni ifatira ibihano Kagame na guverinoma yiwe ndetse bakanatangiza bakaagitiva urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ku byaha bya Paul Kagame na RDF bakomeje gukorera mu karere ibi byose niho byerekeza ariko i Kigali barimo baritera serumu ibikanyibutsa Kagame avuga ngo i Burundi ngo serumu barayifunze kandi ariwe wirirwa agambana na ba Louis Michel ngo bagiye gucukura iriya nikeli aribyo yatangizaga zirya ntambara agiye gutangiza Burundi ngo bateze jenoside ariko bikamunanira akayimurira muri Kongo ariko umwanya kuri Kongo twabafashije buriya abakongo Felix na leta yo tutaza kubaha ama strategie ya programme yari afite ko agiye kuzohereza abatekinisiye bakamara bariya abatutsi noneho akabona impamvu yo kumesinga apu kariya karere kose ariko abakongomani ko barabigiyemo neza mu by'ukuri ukabona ko nta kibazo kirimo ariko ikibazo tubabwira ni uko ibya Paul Kagame byo biri mu mangetengete ntazongere kubabeshya ikibazo n'aba muri inyuma n'abamukurikiye baba ni muri za diaspora tubareba twabwira ngo ibihe bihe ibindi nyamara amaherezo y'inzu ya ni mu nzu kandi burya ngo ikinonko ngo umwijuto w'ikinonko ukiba kizi ko imvura itazagwa
imvura iguye cyangwa icyonyoka. Ibi byose akanya utuma tugenda tureba abanyarwanda babona akazi. Radiyo umwe ikaba ikomeze rwose kugenda mu byishimo byinshi ikomeye, bashimira cyane akazi twamaze igihe dukorana. Mu gusoza rwose navuga nti banyarwanda bakunzi ba radiyo umwe, nabo nongere mbigarukeho, iki ni cyo gihe cyo gufasha radiyo yanyu kugira ngo igere ku yindi ntera, noneho dukure akazi kubera ko turi muri wa mwanya wa nyuma cyangwa muri bya bihe bya nyuma byo gushyiramo imbaraga kugira ngo kari gatsiko tugakomeshe. Tuzaba abadafite nimero yanjye bamuze kuyibona, ushobora no gufasha unyujije kuri PayPal ya radiyo ubumwe, mwanampamagara mukambaza ukuntu ibyo mwabikora kugira ngo turusheho kububakira radiyo ikomeye kandi ifite ingufu ishobora kugera aho mukeneye kugera cyangwa ibyo mukeneye kumenya. Murakoze rero abo twabanye, inshuti za radiyo umwe, inshuti zanjye kuri radiyo umwe, aniveriseri nziza y'abanyamuryango 50, kandi n'inshuti zacu zindi zitari zasinye nk'abanyamuryango 350, ni iby'agaciro cyane ku ino radiyo. Abajya bavuga ko nta kazi gakorwa baba bibeshya cyane, mwe tugu barabizi aho tumugejeje. Murakoze rero nk'ibisanzwe mwari kumwe nanjye François Mutuyimungu, ubuyobozi bwa radiyo umwe, ibiganiro bya radiyo umwe n'akadashira. Naho ubutaha turabakunda cyane, kandi mwe abantu b'abagabo muhaguruke muharanire uburenganzira bwanyu byo kugumya mu gikonoshwa cy'ubwoba. Nababwira ngo utinya kuvuga ugapfa, wavuga ugapfa, ariko ikintu kindi wapfuvuga. Njye naravuze ngo aho kuba imbwa nabimva, kandi aho kuba imbwa y'igihe cyose nari ntari umunsi umwe. Murakoze. Dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro mu bantu, dukeneye amahoro muri Afurika, ku isi yose dukeneye amahoro, dukeneye amahoro.